ariko niko shaha wabutoroka iki reka mbibwirira ibya bishop bishop ubu tujyanye ruguri bishop undi bishop utaruye wa hano nyene nyine bishop utaruye wacu wo muri Zerafate bishop wo muri Zerafate bashyizemo ibindi bimenyetso muri systeme uretse mubwire oya dutemo ntago ari ibimenyetso biri muri systeme ni ibindi birego byari biri mu bushinja cyaha eh batari mbere yuko biriya akuri azaburanaho ariko nubundi ariko burana yavuze ati hari ibyo tutari kubona oya byo ni ibindi birego bisanzwe biri no mu bushinja cyaha byagiyemo mbere yibi yego gira ndabizi nabyo reka nkubwire kamanze mbahe background mu 2019 bishop Harerimana yakurikiranwe icyaha urumva icyaha cyo gutanga sheke itazigamiye yego kwa 31 nyakanga uwo mwaka akatirwa n'urukiko rwisombere rwa Rubavu igihano cyo gutanga yazabu y'2050 no kwishyura 400,000 byari kuri sheke yari yatanze itazigamiye ibyo ni ibya mbere ariko arayishyuye yarayishyuye ibyo byararangiye ni bya 2019 ko babigaruyeze yego ra background urumva ndashaka kumenya iyo ni CV ni CV akoreka mabisha genda cha kumenya rejo udufashe buretse gato tureke iki ubyo background ni background nyine okay ubwo ni CV yo mu manzi yego yego noneho nje uze kumbwira ibyagomba nanone kwisobanura ibyaha bindi rero asanzwe afite mu bushinja cyaha bikiri pending biri pending harimo icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi yakoresheje uburiganya cyo yarakiburanye oya nacyo gisanzwemo kiri kumwe n'icyubuhemu ahemu kirandeze kugurisha ikintu cy'undi ndetse no kutagaragaza inkomoko y'umutungo ibyo ni ibyaha asanzwe afite mu bushinja cyaha kutagaragaza inkomoko y'umutungo nacyo ni icyaha urumva kutagaragaza inkomoko y'umutungo yego ayibazwa nande umugenzuzi mukuru w'imari ya leta igihe cyose abona umutungo wawe ushobora kuba warabonye mu buryo butari justifiable yemerewe kukubaza inkomoko yawo ukayijustifiye naribi urugero niba uhembwa nk'100,000 abantu bakabona wujuje igorofa ya mbere wujuje ya kabiri ahantu hamwe ufite akazi kazwi ari ahantu uhembwa 100,000 umugenzuzi mukuru w'imari ya leta yemerewe kugutumiza akakubaza atariko ibi byagenze bite hanyuma noneho reka nkubwire aho ibyo byaha byavuye nta kindi gikurikiye hose oya nibyo ngibyo ongera ubidusubiriremo harimo icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ubuhemu kugurisha ikintu cy'undi ndetse no kutagaragaza inkomoko y'umutungo ntabwo bigeze bashyiraho wakimureze nibyo ngiye kuvuga bamuhinduriye amazina ni inkuru yanditse ku gihe ndabizi bamuhinduriye amazina bamwita X urumva X ngo ni umuntu bahanze y'u Rwanda ego ndabuzi umaze imyaka irenga 10 ari inshuti y'umuryango wa Bishop Harerimana cyane ni nabo bamusengiye ngo abone nako kazi urumva ndumva nabivuga uru rusengero reka nkubwire nujya kubivuga umbwire sohoke regisi musigarane singeneye kuzajya gutanga ubusa nanjye nako ndi turasharira dore ngewe ndimo ndasoma inkuru yanditse ku gihe urumva X ngo niwe muntu X ngo niwe muntu ariko X agira inzika oya ntabwo ari oya ex ntandika ex ngo niwe muntu wubatse ex niwe muntu wubatse urusengero rwabo kigero cya 80% turazizi urumva n'inzu bari batuyemo ngo niwe wayibubakiye cyane yaraje no kujya bacumbikira hanyuma afata umufungo yarabize urumva afata umufungo yarabize mvana mu mazimu nagukure mu mazimu reka nivugire ibivugire ibyanditse reka nivugire ibintu igihe cyande urumva mana we ex ngo yafashe umufungo arabahereza ngo bamugurire ibibanza ex bibiri irubavu barabigura babyiyandikaho urumva arangije afata izindi 65,000,000 araziba ngo bamugurire ikibanza mu karere ka Gasabo barangije bakigura n'umupasiteri uzi Bishop Harerimana agiye kukiyandikaho kubera bari nyine uwo nguwo wari wabahaye amafaranga bari bavuganye n'ugiye kubaha ikibanza avuga ati ntago mwacyandika kuri Bishop Harerimana kuko ndamuzi uwari watanze amafaranga oya uwatangaga ikibanza kubera yari umupasiteri asanzwe azi Bishop avuga ati Harerimana ntago ikibanza tukimwandikaho ati keretse nyir'amafaranga nabitangira uburenganzira Bishop Harerimana baramuhamagaye ati twasenze Imana itwereka ko ikibanza kiri mu manza
reka tukiyandikaho kugira ngo kitazajya nyine muri ibyo bibazo byose gishobora kujyamo bakiyandikaho bandeze Bishop Harerimana imana n'umugore n'umugore nyine burumva baramubwiye ngo basenze imana irababonekerewa babwirwa watanze amafaranga abakiyanditseho si cyagatatu bibiri biri rubavu n'iki kiri cyagasaba cya miliyoni 60 neshanu arangije agura imodoka mu Rwanda bayiyandikaho we na madamu amafaranga atatu nandetse baranayigurisha hafi yatanzwe nyine na wa mugira neza yatanzwe na ex na wa muntu nyine ex rero ex ngo baje gushwana icyane bamaze gushwana baraheneranana pe arababwira ati mumpe imitungo yanjye agiye kureba sanga nta mutungo numwe afite kuko ibibanza bitatu byose yaguze nta na kimwe kimwanditseho naba hafata mugashyiramo kare ko no mu victim ntago bikunda urumva ibibanza bitatu yaguze nta na kimwe kimwanditseho ni modoka yaguze bayiyanditseho baranayigurisha iyo nta nijye ariyo baranayigurishije barayigurishije baguramo uretse numva iby'igihe iby'isaha ibyo byaha rero byose biri aho ngaho nibyo ibi azaburana hejo nejo no uyu munsi ejo bati uyu munsi mukanya ibi byaha ari bubura byaha bari buburana uyu munsi bije byiyongera kuri ibyo ngibyo byari biri pending mu bu shinja cyayo mbere yuko agerayo urubanza ne yarunatangira saa 3 tutubwire tuguye konje imbere yuko ikiganiro kirangiye ndakurahiye da tubuhamagare tubwire uko kuza kubuhari oya saa 3 zuzuye mu nde ka sohoke nibwo urubanza rutangira se urutangira uragenda saa 2 aho gato ntacyo ni minota 30 oya ndagenda na 45 kuko 15 ndayikoresha njyayo mba nkatana inyana ugende bondi turaguhamagare cyatwe tuguhamagare yewe hafi ahubwo nagombaga kurarayo ngaho nyumvira urarara yose n'ababurana badahari uyu ex yariwe ikintu cyitwa iki umufungo tuze twumve reka nkubwire bishop nimbi ibintu byarabaye kuko ibi birego byo ni bibiri sinigeze kubabwira nti hareze abantu babiri waratubwiye nitwumva hari n'undi bijya kumera gutyo yuse oya wundi nyine nawe kuri bishop se n'abantu bameze gutya cyangwa ugiye kuvanga dosiye oya habuze gato nawe kuri bishop se undi nawe ahita muri iki gapapa ariko genda ashaka kumenya yabuze gatonga nawe amuri njyewe ndashaka kumenya hari bitura ndaza kumva uko ari bwisobanure kuri ibi birego ibihe ibi tumaze gusoma byo ntago ari byo agiye kuburanaho izi ni background ibi byari bikiri pending ntago ntekereza ko nabyo biri mu byo agiye kuburanaho ndakumenyesha ikintu kimwe byose arabiburana icyarimwe ubona n'ibi byatangajwe ubu kera byageze mu bushinjacyaha bisanzwemo barabimuhamo byari biri mu bushinjacyaha yarabyireguye ubu nabyo rero bishobora kugaruka bakavuga ati cyangwa se bakababwira bati rero reka tuburane ibi ni byinshi cyane ntago yabiburanira rimwe nejo wabona zagaruka si twari dufite umuntu uri kuburana ibyaha yashinjwaga afite n'ibya perimi cyuko yatwaye yasinze yabiburaniraga muri sare imwe ibi rero nabyo niba biri mu bushinjacyaha ubwo nabyo ubushinjacyaha burabiregera urukiko butanga indi tariki yo kubiburana cyangwa se yemere abijyanirane rimwe ariko ndi nkawe nabanza nkava kuri rumwe nkajya ku rundi ibyaha bimwe bikandekura cyangwa bikamfunga bakampa indi tariki nanone nkagaruka nkaburana nabiburanira rimwe bikava mu nzira ntibisoboka tekisoboka ariko ndibaza nk'uyu muntu keretse ntibaza kubigenza gutyo ariko ni dutatu twonyine ntituri butinde bagahuza na biriya byaha bibiri ngo haya amafaranga ubwa mbere ati nyamara ariko ubundi ndashaka kubaza uyu x we yajyaga gutanga icyo nangiye kuvuga aya mafaranga ninjiji kandi umuntu ukora ahantu hakomeye erega shaho erega jiha umuntu urabizi ukuntu abakristo babizera ababizi none kuki ari inshuti y'umuryango urumva byagenze ahubwo turashaka none nkuko yabivugaga niba aribo bamusengeye ako kazi akakabona koko niba da aba bafitiye icyizere cyangwa amakuru ufite ngo nuko x yari mwarimu mbere aba bafitiye icyizere cya dandi x yari tica hehe oya hafi abagiye kuranga muri primeri segonderi niho mvuga ubwo nyine mvuga ko yari mwarimu mvuga ko yari mwarimu ngo baramusengera bakubonera akazi ko hanze y'igihugu ntabwo nshaka kukubwira kampani yakoreraga yego mu kihe gihugu nibura
ariko hari amakuru mfite yuko ngo yajyaga akavuga ngo nimureke twitangira umurimo w'Imana ngo byose akabiko nari bi byose ngo akabikorera imbere y'itorero mu buryo bwo bwitanga yego urusengera akarwubaka hafi no hari ikibazo cyagombaga ngo kujya mu rusengero ahubwo zo kuntu ibintu bimeze iri joro sindyama kubera yego nkeneye amakuru ariko rikumva ko makuru siyabana mu urumva ko umuntu aba yaragufashe nk'inshuti hari ikintu kiri amakuru mwibase rikumva reje umuntu akagufata nk'inshuti agukubise miliyoni zambara gukubise za kabira kubakira urusengera kubakira inzu yo kuba makugura imodoka amafaranga nzarya ntakoreye ariko urumva jiha hari ikintu noneho uretse no yunguyu uba wenda asanzwe ari inshuti gutya y'umuryango na ba bishop uba wenda abana na musengera abona akazava ku mwarimu ajya aho hantu hakomeye nibyo uretse naba ngaba baba bafitanye connection imeze gutya hari gihe aba diaspora ababona afite amafaranga urabizi wenda nk'ibintu by'ubutaka ukuntu bizamuka akabona wenda afite nk'umwaka kugira ngo azaze mu Rwanda kavuga ati ariko nabonye ikibanza cya miliyoni 65 nutegereza kugira ngo uzaze kizaba cyabaye 90 akambwira none ndakwizeye reka nzikoherereze ukiguri undi nawe akakigura akanamwereka ko yakiguze akambwira reka kubera utotakora mitasi udahari ni ngiye uhari genze umuntu ni ngiye uhari reka binyiyanditseho nta kibazo rwose usijari mu diaspora ita yumva nibyo koko kavuga ati kumbi burya ntago umuntu yakora mitasi yadahari ita yumva nibyo genze umuntu direct boherereje amafaranga ngo agure ikibanza uko nabo waburi burayi ukambwira jihadi ni ngiye nzayakoherereza ndakwizeye jihadi ndakwizeye ngurira ikibanza ati cyane ndabifite rwose reka nkwereke dore icyaha dore n'icyaha urahita miki akacyoje arayohereza umuntu arangije aragenda ifaranga arazirya arangije agenda afata ahantu ahororera inkoko ni n'umunyamakuru oya winyiyama ntago nzi ubwenge ntago mbikora arangije nk'uko waza ukambwira uti jihadi rero ushaka kumugirira ibanga kuko ari mwene wa umva uti rero jihadi fasha tugenda nyereka icyo kibanza dutegure n'umushinga wo kucyubakamo yaragiye ati naraye inkoko asanga ikiraro cy'inkoko n'amajyi atembera aho ngaho arangije hata amafaranga yose nakoresheje ikibanza se cyari kigihari nibura cyo yarakiguze yafashaga nta kibanza yaguze we yafasha nk'akantu agashyiramo ikintu cyitwa ikiraro ikiraro cy'inkoko banza gukora iyi business kugira ngo azunguke tugura ibibanza byinshi ati rero urahitamo ariko mwa bantu mwa ba diaspora baragowe mu buzima uziribu ibibazo by'aba diaspora bifite ahubwo baragowe bantu banyakubaha bagenza cyaha hakurikizwa iki kugira ngo aba bantu b'aba diaspora nabo ibirego byabo bibashe kujya byumvikana by'abantu babahemukira babaha amafaranga ngo babagurire ibintu bakabibintu bamwe na bamwe aba diaspora cyangwa barizera aba diaspora barizera ariko nabo nibahumuke reka kwizera niko kwatumye Aburahamu abyara umwana bagabanye uburyo ariko umuntu umwohereje rimwe kabiri gatatu kubwira ngo reka mbyandike aho ukabumva ko uwo muntu nimujya mu manza ibyo bintu azabiguha irega ntago ubutekereza ko muzajya mu manza nta ibintu by'imanza ntabwo aba bitekereza kuki ntashinze urusengero ko